Ese waba ukeneye kumenya filime nshyashya y'ubwenge iri kubica bigacika hirya no hino ku isi? Ese waba ukeneye kwa updatingwa kuri filime nziza ziba ziri kurebwa cyane ku isi? Ese waba ukeneye kumenya filime nziza yasohotse uwo munsi irimo gutrendinga cyane n'aho bibera? Kora subscribe kugira ngo tujye tubana buri munsi, durusheho kukwupdatinga uko bwije n'uko bukeye, umenye filime nziza z'ubwenge zo kureba. Nitwa Dream Boy S Boy one of day. Ubundi iyo ukoze subscribe, iyo twauploadinze hano filime, dore ko tuyauploadinga rimwe mu kwezi, bigufasha mu kuyibona mu ba mbere. Ubundi tureba ya filime yakunzwe n'abantu benshi cyane, iyo batabashije kubona, itaragiye ikwirakwira ku mbuga nkoranyambaga zose kubera ibihano bitandukanye by'izo mbuga nkoranyambaga. Ubundi twebwe tureba filime yakunzwe cyane, ubundi tukayaupdatinga kuri YouTube channel. Kora subscribe kugira ngo tujye twaupdatinga buri munsi uko bwije n'uko bukeye, umenye aho bikwiye kureba. Reba n'iyi filime iri kuri écran yawe, reba iryo zina uyishake, iyi filime uyirebe, nayo ni nziza kabisa ya.